Mbese ni nde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe? Nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo. Ayo ni amagambo dusanga mu Bakorinto ba mbere, igice cya 2 umurongo wa 16, aho hatwibutsa neza yuko dufite gutekereza kwa Kristo. Ibi uyu munsi wa none ubitekerezeho cyane, utekereze cyane, ese ufite gutekereza kwa Kristo? Ese Kristo ubundi ni muntu ki? Ese ufite gutekereza kwa Kristo aba ari umuntu ubayeho ute? Ese niba ntafite gutekereza kwa Kristo ntabikura hehe? Byose ubitekerezeho uyu munsi wa none, ndetse uhere ko unafata umwanzuro kuri uyu munsi wa none. Ndagira ngo dukoreshe urugero rumwe. Buri wese ashobora kuba yaragize iyo experience cyangwa atarabiciyemo akaba aziranye n'umuntu wabiciyemo. Uzarebe umuntu waraye usinze, yanyweye inzoga yasinze, mu gitondo cyangwa se saa 9 aratekereza, cyagiye yumva umutwe utakiri gukora, cyagiye yumva umubiri nta kintu na kimwe kiri gukora, aratekereza akavuga ngo ese ibi bintu nabinywereye iki? Akibaza ese ibintu byarindaga kunyica gutya nabikoreye iki? Umusambanyi wese iyo yanduye sida akamara kurwara sida, aratekereza ngo ese ibi bintu nabikoreraga iki? Ese ibi bintu ubundi nabifitiye iyihe nyungu? Iyo nyibireka nari kuba iki? Umuntu wese wakoze icyaha, nta kindi kintu akora ni ugutekereza nyuma iyo yamaze kubona ingaruka, kandi agahora yicuza bwa nyuma. Mukomeze kuforowinga, mukomeze gukora subscribe, ni Inzira Nzima TV nk'ibisanzwe. Reka dukomeze dutanga nka motivation ku muntu umwe. Hari umuntu wanyandikiye muri comment arambaza ngo ese ni iki nakora kugira ngo numve ko mbayeho mu buzima bunshimisha, mu buzima bunashimisha Imana? Ndagira ngo nkusubize gato, ntabwo wowe ubwawe nubaho mu buzima bugushimisha, ntabwo kubaho mu buzima bugushimisha ari ukubaho ukora buri kimwe cyose ubona yuko ugikeneye. Twambaye umubiri, umubiri ujya ukenera kuba wasama kugira ngo nyine ukorerwe ibintu byishimisha mubiri, ndetse dufite n'irari mu mubiri wacu, tukagira n'inyota y'ibintu by'ibisindisha binakomeye cyane mu mubiri wacu. Ibyo rero ni ibintu bidushimisha, ariko kubaho neza wishimye neza ni uko uba uyobowe na Mwuka. Mwuka ari we ukugenga, ari we ukuyobora mu bintu byose. Ubwo nagira ngo uwo muntu musubizeho gatoya, ejo nzaza mbirambura musubize neza. Murakoze cyane.